ngira ngo champagne twagiye kuyifungura musaza yarahamagaye umukobwa nyine kugira ngo yakire mugenzi we none ngiye mfata champagne urana ko haciyeho umwanya nyine urimo uyikaraga nyine umenye ikaraga hari ukuntu uyikaraga n'ubundi ugahita uyizunguza n'icupa rikagira ugahita uyifata none ukayifungura none umukobwa we yatindanye ibirahuri niko gukomeza nyine meza akimara kuhagera yansatiriye yahageze nshaka ko nanjye angeraho mitanyi nyizunguza nkayifata yego we sasa hagera ira plateau yari afite iriho ibirahure nagiye kugira gucya ndavuga ibe byose numva ko igiye gukubitaho kubirahure kuko yari akwegereye gusa nk'uwegeze inyuma gato niko kuncika twibaze ngo iyo haza kuba hari iriya yonyine wari kuhikurute You're very know my people out there. Yeah, them call me a good bad boy shot. I call a believer, champion, monster, conqueror, for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, make the dreams. Top baddest, top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. I live the life I love, and I love the life I live. The top shatter number one today. They are so trend hit maker number one. Nkurunziza Noel. Niyo mazina ababyeyi bamwise ariko. Inshuti ze abajama babe bakunda kumwita Noah umwe mu bagabo bafite trend ikomeye cyane muri kino gihugu kandi buryo abantu bakoze trend nge ndabubaha kubera ko burya trend mbifata nka favor y'Imana ntabwo trend ipfa kuza gutyo trend iragwa pa ukabona nyine ura trendinze bibaye byinshi cyane abantu barabikunze abantu barapostinze abantu bayasharinze utarubyiteguye yewe we rutanafite na smartphone ariko kumva abantu baragwiye ati wamaze kuba umustari dufite ingero z'abantu bagiye baba abastari kandi badatunze smartphone dufite ingero z'abantu bagiye baba abantu bakomeye kandi batanabyitayeho rwose umwe mu bagabo bamaze iminsi batrendinga cyane rero harimo uyu nguyu turi kumwe nawe kano kanya yitwa Nkurunziza Noel ubwo araza kutubwira niba yaravutse kuri Noheli tugomba kumenya amateka ye tukamenya ubuzima bwe yatrendinze muri video yagaragayemo arimo akaraga champagne 1 2 3 1 2 3 umukobwa muzaniye ibirahure by accident iramucika yitura hasi abantu benshi babikomantaho abantu benshi baraseka baravuga bati uyu musore se byamugendekeye bite kuri Twitter nabonye hari abavuze bati ariko nyaboneka mwitegereze neza uyu mugabo uburyo biri abintu yabikoraga byari biryoshye nuko yagize accident ikamucika ikameneka ariko kari akantu yakoraga wabonaga ko karyoheye amaso yababibonaga reka rero tumwakire kuri Yago TV show amahirwe ngize kugira ngo hatazagira umwiyitirira nuko mubonye yambaye nkuko yari yambaye muri ubwo bukwe yarayoboyemo cyangwa se yararimo reka tumuhikaze kuri Yago TV show turakwakiriye Noel yeah murakoze cyane Yago TV show ndabashimiye cyane umeze neza yego meze neza urakomeye cyane okay nakuvuze ariko burya nta mugabo uvuga undi ahubwo umugabo arivuga reka nkuhe umwanya nawe wivuge Nkurunziza Noel ni muntu ki yavukiye he yakuriye he kugira ngo abadukurikiye bamenye uwuriwe yego murakoze ngira ngo yenda mbere yo kwibwira abantu abadukurikiye nabanza ngashima Imana yego cyane ko tukanereka Imana n'uyu mwanya tugiye kugirana kugira ngo ibintu byose by'umuntu abigirane Imana neka dusengane Imana yego Umuntu we yarandebye aratangara mubwiye ko ngiye gushimira Imana nyuma yahumuye n'ibigeragezo nibaza niba mfite ubwenge muri njye nyamara nanjye byarangoye kwiyumvisha ko nkwiriye gushima ariko nyuma nza kwitegereza nsanga hariho byinshi byatuma nshima Imana biriho byinshi biracyariho ibyatuma tuza imbere y'Imana dushima ngo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima
muze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima imana ibifite ibisubizo mwami Yesu turagushimye turaguhimbaje wabanye natwe mu minsi itambutse urinda ubugingo bwacu uratwiyereka izina ryawe nirishimwe wagiye udukorera byinshi wadutambukije byinshi waraturinze uratugaburira udukorera byinshi bigiye bitandukanye muri nimbyino wuzuye umwuka uravuga ngo utagushima yaba yitwa nde cyangwa yabakomoka he tugushimiye ibyo wakoze n'uyu mwanya ndagushimiye mwami kuba umpaye aka kanya ko kuba mpagaze aha ngaha kuri iki kinyamakuru ya Go TV ndagushimiye mwami Yesu rero ngushimiye ko umpuje n'uyu muvandimwe nyemerera rero iki kiganiro tugiye kugirana kiba ari ikiganiro kiza kugirira ukibona wese akamaro kandi mwami Imana ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo amen amen biracyariho ibyatuma tuzimbere y'Imana dushima nubwo twatunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima man ntago nzi impamvu iyi ndirimbo ariyo uhisemo ariko karamfashije cyane cyane iyo mirongo nsubiyemo hari byinshi byatuma tuza imbere y'Imana dushima nubwo twabatumira mu bigeragezo ariko dufite impamvu zirenga igihumbi zo gushima Imana sinzi niba wari ubizi ko ndi umukristu nshimishwe no kuba muye nawe nkasanga uri umukristu njye ntabwo ndi umukristu wo mu idini nkubwire ngo ndi umukristu wo mu idini oya ariko nemera Imana kandi nkunda Imana kandi nemera ko hari ibyo Imana ikora nemera ko hari n'ibyo Imana ishoboye ntekereje kano kanya uri muririmba ko mu gitabo cy'ubuzima bwanjye ko mu gitabo cy'ubuzima bwa Noel hari handitsemo ko iyi tariki nzahura nawe kuri aya masaha tukaganira birashoboka ko utari kumenya birashoboka ko ntari kukumenya ariko kubw'impamvu njyewe ntazi nawe utazi yes nanone birabaye turahuye turanamenyanye ari nayo mpamvu ndumva muri verse note hari ahantu nakubwiye ndakubwira ngo turimo tuganira kuri WhatsApp ndakubwira ngo njye nizera Imana cyane kandi ibyo ngiye gukora byose mbishyiramo isengesho urabyuka ko nabikubwiye shyiramo isengesho kugira ngo Imana abe iyobora intambwe zanjye biranshimishije cyane ntabwo nigize mbi agaciro kanini ariko nyemerere mbivuge iyo umuntu agize akana akora kakankora ku mutima ndakavuga iyi ndirimbo sinzi impamvu ariyo dutangiranye ariko buriya impamvu nayigize ite irahari irajariho ibyatuma tuzimbere y'Imana dushima nubwo twaba tunyura mu bigeragezo hari byinshi byatuma dushima nimuze nshuti dufatanye tubyumve kimwe birakwiye ibibazo byose twibaza mu mitima imana ibifite ibisubizo Man, so crazy, man. Ikintu nkundira Imana ntirobanura. Ni Imana y'umujura, ni Imana y'umusambanyi, ni Imana y'umwicanyi, ni Imana y'umwiza, ni Imana y'umubi, ni Imana ya buri umwe wese. Ni nayo mpamvu Bibiliya handitse ngo muzi uko muri. Yego. Ndabagirira? Neza. Urubizi se ko na Bibiliya njya? Ndimo ndabyumva. Demanda byumva. Rimo nabyumva. Okay, reka tureka kujya kure cyane ibyatuzanye gusa ko kantu kabagaciyemo ndagashimira Imana kubera ko bituma hari ibindi nibuka, bituma nibuka ko mfite impamvu nyinshi zirenga igihe umuze gushima Imana, kabone nubwo hari byinshi nawe nabyo bibi
nahuye n'ibicanege nahuye n'ubu kandi ndacyahura nabyo ariko mfite impamvu zo gushima Imana impamvu yatumye mpura na Noel iyo niyo mpamvu ya mbere yo gushima Imana reka dushime Imana rero mu mitima dushime Imana aho turi wowe ukurikije kino kiganiro shima Imana kubera kukiriho shima Imana kubera ko Imana igutije ubuzima shima Imana kubera ko Imana yongiye kuguha umunsi shima Imana kubera ko Imana yongiye kuguha umwuka wo guhumeka uyu munsi rumwe na nkuru nziza Noel yaragiye kwivuga ariko arabanza aradusengera turirimbira n'akaririmbo keza cyane abantu baririmbye no ndirimbo nibande Nikorari Ambassadors Ambassadors reka mbashimire cyane mwarakoze kuduha ubutumwa nk'ubu ngubu bushaka gutuma natwe kongera kwibuka ko dukwiye gushima Imana mu bihe bibi ndetse n'ibyiza hanyuma reka twakire nanone kuri Yago TV show utwibwira birambuye yeah murakoze cyane mbere na mbere reka mbanze mbashimire kubwo ubutumire bwanyu yego mwakoze suko ari abandi mwabura mwatumira ariko niyo mpamvu ntangize iyi ndirimbo ndi gushima Imana buri kintu cyose umuntu yagakwiye kuba ashima Imana uko cyaba kimeze kose cyane ko na bibiri bivuga ngo mubiwaho byose mujye mushima Imana rero shima Imana ko ndi hano amazina yanjye nitwa Nkuru Nziza Noheli Noah wigeze kuvuga ngo abantu benshi bazi izina Noah ariko ubundi abantu benshi bazi izina Ronaldinho Ronaldinho ego kuje nko muri karitsi ukabaza Noah ntago barimenye Ronaldinho ni ryo ryankujije jewe nari umukinnyi w'umupira w'amaguru yego rero amazina nayo ndu musore mhm ukibi wabo mu rugo yego mfite ababyeyi bombe mvuka mu bantu munani ndu umwana wa gatandatu uri umwana wa gatandatu navukiye ku muhima niho mu rugo ariko buturi Kakiro ewe muri Kakiro mhm wavutse ryari niba ntacyo bigutwaye navutse tariki 25 sikwa 12 muri 83 83 mu bana batandatu abantu munani ukaburi ndo wa gatandatu kuburi wa gatandatu abakobwa bangahe abahungu bangahe abakobwa batatu n'abahungu batanu okay wakuzura umwana umeze gute kuko ndifuza kumenya ubuzima bwawe wakuzura umwana umeze gute wakuza ukundi iki kugeza amagingo yangaya kugira ngo umuntu amenye imikurire yawe imibereho yawe ya murakoze navutse ndu mwana muto cyane urabona gataye mfite ubunararibushye eh warabyubye eh nagaruko nangana ko ingadada eh niyo mpamvu ari byinshi byo gushima Imana rero nakuze ndu mwana ufite ibiro bikeya cyane uko babimbwiraga n'agafoto karahari umuntu yarebaga ndu mwana wakuze nkunda umupira kandi nkora ntabwo nzi kurya cyane ibiryo byinshi cyane ariko ndabikunda kurya mbese mu buzima bwanjye navutse nsa nk'ufite intege nkeya ariko uko imyaka igenda umuntu akura bikagenda bihinduka ndumva mu bwana bwanjye ikintu nakundaga cyane n'umupira hanyuma waje kureka ryari waje kurekera iki ubungubu uyu munsi Noel akora iki umupira naje kureka nakubwiye banyitaga Dinyo nari ifite umusatsi mwinshi ugwa hano ku kibuno ubundi nafunga agashinyo ngashyiramo ibintu cyangwa yes uri ufite umusatsi mwinshi ugwa nari ifite umusatsi mwinshi noneho ngira kundaga umupira nari umukinnyi kino mu kibuga hagati abo bita abamediate yego ndibuka kugira ngo nkureke n'ubundi buhamya cyangwa se nayandi mateka yego nawe uretse ari Imana ibimbujije abashobora kubyumva ni bakeya ibi nigeze arahantu ngeze kubitangaza ariko njya kureka abantu bajyaga mpura nabo bo bita abahanuzi cyangwa iki yego bakambuza bakambwira Imana iragushaka izagukoresha ntabwo nabyumvaga ibyo nyine kubera ko nari meze ndibuka rero abana bari bujye gukina igikombe cy'isi Mexique abatarengeje imyaka 17 nari bo bajyemo turi bukore ndumva yari nk'imyitozo igira ngo twitegure tubone uko tujya muri camp tuzagenda ndi mu cyumba ni gupakinga baga inkweto nziranagura godiyo zanjye zishyira mu gikapu imyenda nuvuga ngo nayo bari baguhamagaye bari urimo kugenda kugenda yego wow ndabyibuka ijwi ryansanze mu cyumba ntabwo neretswe sinarose kuko sinarinzi gutsenga umva ijwi rimbwiye ngo Noah ko nagutumye abantu benshi ukanga kumva urajyaye ko nshaka kunkorera n'ubuhamya burebure ubwo nje ninge wese ni fata icyemezo muri njye ndabyihorera ndavuga ibyo byose Imana ishobora kuba inshaka pe
nyine ndawureka nuko ngo iyo chance yaraje ujya ku rutonde rw'abasore bagomba guserikira u Rwanda bakajya muri Mexique mu gikombe cy'isi yego urangije wibona kuri liste upanga ibintu byose buri buke ngo mugende wumva ijwi mu cyumba rirakubwiye ngo urajya urajya hehe ko nagutumye abantu benshi ukanga kumva urajya yuko nshaka kunkorera ibyumviro wese ugira ko kanya byari ibyumviro bimeze byinshi cyane kuko nabitekerejeho nibaze se ko nari mbonye amahirwe se yabari yamana bavuga se mbese iryo jwi nabitekerejeho iryo jwi waryumvise gute ryavuze mu ijwi ringana gute hari ijwi ritwara ijwi rinini ryavugiye he nk'iyo wibutse uburyo waryumvise ijwi ryaje mu matwi nk'uko turi kuvugana ndaryumva sinzi ngo ryari rivuye he nta nubwo nabona gute nari genyine mu cyumba birangira gutyo mbitekerezaho umwanya ndavugana ibyo byose imana bishobora kubihari wabone nanshaka mita ntekerezanye navugana se ngiyi ndege ikagwa cyangwa nagenda najya mu kibuga nkavunika wabireka nubundi uburi wabona hari gahunda imana ifiteho nuko nabiretse umupira ndawureka ubu nkukina byo gukora siporo ariko iby'umwuga nyine narabyihoye warabiretse kuva iyo tariki kuva icyo gihe iyo tariki urayibuka mu mwaka itariki sinyibuka ariko umwaka urumva ni 2014 2014 abana bari bagiye kujya mu kizi 2014 cyangwa 2014 2014 2014 icyo gihe coach wamubwiye iki icyo gihe ugaragaye ku rutonde rwo kwimana igihugu rwo kwimana u Rwanda reka nkoresha iyo mvugo ugiye muri make warugiye kuvuga u Rwanda warugiye guhagararira u Rwanda icyo gihe coach wamubwiye iki bagenze bawe wababwiye iki wowe ufite ubwiru bwawe bwijwi wumvise ufasha umwanzuro nturwaye uri muzima urakomeye igiye kirageze cyo kugenda ijwi riraje wowe isu hagarika kugenda ubwo icyo gihe na telefone menye narasenye kuroho kunumvaga nta muntu nshaka kuvugana nawe batoza barambura abakinyi barambura twabonanye nyuma haciye n'igihe kinini baranavuye yo baragarutse bamwe nibwo twakomeje kuganira ndabwira nyine nuko nafashe icyemezo ntago ibi ari ibintu wapfa kubwira umuntu ngo Imana yambujije ngo abyumve bisaba nyine ubyumva neza ntago ari buri wese wabibwira ngo Imana yambujije ngo abyumve keretse uw'Imana nawe yaba yarasanze niwe wabimenya ibyo abanyamwuka bimenywa n'abanyamwuka ibyo abanyamubiri nabwo nyine n'abanyamubiri ariko ndabizi neza ko hari abarimo kubyumva hari ababyumva neza baraza no muri comment bagire ibyo batubwira ubwo icyo gihe guhera 2014 ijwi ry'Imana riragusanze muri we wumva uravuga uteka mitende ku mupira ikindi watekereje mu mutwe wawe kuko wambaye umubiri nubwo ufiteho ubwo budahangarwa nubwo ufite izo mbaraga zituruka ku mana wambaye umubiri uko byamera kose hari ikindi kintu watekereje wumva wakora nyuma yuko umupira uhagaritse birumvikana mbona ari nkiri n'umunyeshuri navuze gureka nyine nkomeze nige nishyizemo ko byanga bikunda hari ikimana inaganyiriza yego ntaramenye icyo ari cyo ntaranabona ariko numva hari izindi nzira ibyo aribyo byose ya ubu icyo gihe wigaga waretse umupira wiga mu kangahe nge na mbose nigeze ndangiza kwiga nagarukiye mu wa gatanu mwagatanu secondaire ariko icyo gihe ndumva nari nko mu wa gatatu wari nko mu wa gatatu ubwo icyo gihe ubuzima bwari bumeze bute mu rugo sinavuga ko bwari bubi cyane cyangwa bwari bwiza cyane bwari mu hagati sinaburaga umwenda cyangwa mburi ibyo kurya yego hanyuma kuki wagarukiye mu wa gatanu umuntu ashobora kwibaza ku kabazo nahura n'ibibazo bigiye bitandukanye mu buzima ariko n'ubushobozi bwabuze kuko ubushobozi buhari ntabwo wabura kwiga ubushobozi burabura ugarukiye mu mwaka wa gatanu wari warahisemo kwiga ibiki ibijyanye n'iki nagarukiye muri hege muri hege wigaga hege ubwo nyuma yo guhagarika ishuri watekereje iki wabonye ko ari ubuhe buzima bugiye gukurikiraho nyuma yo guhagarika ishuri ibyo byose urumva uhita wumva wenda ibintu bihindutse ariko ugakomera cyane ko umuntu aba afite abantu bamukomeza ababyeyi n'abandi ugati humura bizagenda neza n'ibindi bizaza rero numvaga ko isaha n'isaha hari igihe bizatungana nkakomeza nkiga cyangwa se nkabura ubuzima nyine bugakomeza umuntu agashakisha yego ubwo icyo gihe wari ukibuka rya jwi nari nyiri ryibukaga watekerezaga iki
ngo twakomeje kuvuga 2014 ariko ni 2004 2004 tubajyaga bajyaga mu kizi eh vuga ngo 2009 nahise nkizwa nahise nakira gakiza njya mu by'Imana ntangira no gukorera Imana unyemerere unyemerere hari ukuntu umuntu ajya yibeshya kuri ako kantu waruvuze twe twibeshye ku mwaka tukavuga 2014 ya wanabireba neza umugani kandi ari wenda 2004 oya nago ngiye kureba ibyawe ahubwo ngiye gukosora akantu mu kiganiro nakoranye na minister ku munsi wejo minister bamuriki haraho nibeshye mvuga ko yabaye député muri 2003 kandi yari 2013 I think eh haraho nibeshye kandi burya umuntu aribeshye eh harije umuntu yibeshye kibazo nuko ihagaruka ntiwemere ko wibeshye habayemo kwibeshya ni nako kandi nagira ngo nkosore ndebe neza ngakosore yego hari muri 2013 aho kugira ngo bibe muri 2003 nge navuze 2003 ariko hari muri 2013 nibwo nyakubaba muri Edward yatorewe kuba intumwa ya rubanda mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda ako kantu tugakosore mukumve neza ku bantu mutari mwakumvise ubwo bibaye ngombwa ko ngakosorera mu kiganiro ndimo kugirana na Noah kugira ngo abarimo kureba ikiganiro cya minister bamenye ko twahabaye makano ko kwibeshya kandi nta muntu utibeshya nta muntu utibeshya ubwo icyo gihe hari muri 2004 yes ubwo mwiteguraga kujya mu gikombe cy'isi cy'abaterengeje imyaka 17 okay hanyuma ku cyo gihe nyuma y'ubwo buzima nyuma yo kubona ko ishuri rirahagaze iryajwura cyaryibuka ese waje no kwiyegurira imana ryari wakiriye agakiza ryari kuburyo uvuze uti reka nkurikize ibyo ijwi rishaka nakiriye agakiza 2009 nibwo ninjiye mu by'Imana neza mbirimo koko 2009 kuki yaciyemo iyo myaka yose urumva 2004 2005 2006 2007 2008 2009 ya urumva nyine nawe nari ntarabijyamo neza nyifite uwo musatsi wanjye nyine umustari uraho nari ntarabyakira reka mvuge ngo nari ntarabyakira nari nyibitekerezaho narasengaga ariko ntarabijyamo neza navuga ko wenda 2009 ngo natangiye gukorera Imana neza nyabyo ubwo icyo gihe rero impinduka ku buzima bwawe zabaye izihe byagiye bihinduka byinshi bitandukanye byinshi byinshi umuntu abisubiyemo ntabwo yabirangiza byinshi nk'uko twaririmbye iriya ndirimbo nubwo nabo mpura n'ibigeragezo ariko hari byinshi byatuma umuntu ashima Imana hari byinshi umuntu yagiye abona impinduka mu buzima ibintu bigenda neza ni byinshi byagiye bihinduka ni byinshi nyuma y'ubwo buzima nyuma ya byinshi nyuma y'ibyo wanyuzemo uyu munsi nkuru nziza Noel akora iki akazi kanjye ndi mu customer care ku bitaro bya police hano kakira ako kazi ko wakabonye gute dore ko ijwi rya kuganirizaga ese ntabwo ako kazi wenda haba hari ijwi ryaje kakubwira riti kora ibi jya muri ibi cyangwa se ndagushaka muri ibi kuko akazi n'umupira wari akazi ariko ijwi ryaje kakubwira ngo ibi bireke sibyo nkushakamo none uyu munsi utanga customer care ku bitaro bya police Kacyiru kugira ngo ako kazi none uko ukajyemo byagenze bite ya nabwo ndumva hashize umwaka umwe nkarimo umva raciyemo igihe kinini umuntu agenda abona uturakaraka agakora ariko urumva no muri urwo rugendo Imana igenda kubwira nzakugirira neza usenga Imana uyisaba ibintu nk'ibi ya rero Imana igiye yarigeze imbwira ko hari gizama akazi nuko rero naje kubona akazi kandi nabwo nagiye kugashaka numva ko nanjye ngashaka kugira ngo nibura umuntu agira ibyo agenda akemura cyane kuko umuntu agenda akura hari ibyo abashaka gushyira ku murongo yego ugiye kugasaba urakabona okay ni ukuvuga ngo umaze umwaka umwe uri mu kazi yego ni nako kazi ka mbere wari ukoze nyuma y'ukuva mu kibuga mbona ntabwo ariko ka mbere hari utundi muntu yagiye akora tukavamo gutyo gutyo uyu munsi rero imibereho yawe urumva birumvikana ko wageze mu kazi ufite akazi ubwo ndagira ngo tuninjire hariya twakubonye ufite champagne ese kariya nako nakazi ku ruhande ufite wenda mu gihe runaka ku buryo uvuga uti
guhera kuwa mbere kugeza kuwa gatanu nkora kubijyanye na serivisi n'ubundi hari ku bitaro bya polisi Kacyiru hanyuma kuwa gatanu no ku cyumweru nabwo nkakora ibi nabyo bishobora kunyinjiriza ku ruhande nk'uko bivuze aho Kacyiru n'ubundi niho nkorera ariko iby'ubukwe byo ni muri weekend kuwa gatanu cyangwa ku cyumweru cyariko ari ya kukazo makorera nkora ijoro Guhera kwa mbere kugeza kwa gatanu. Yego. Hanyuma muri weekend kwa gatandatu no ku cyumweru. Yego. Ukajya muri ibyo bijyanye n'ubukwe. Byo wabigwabyigiye he by'ubumenyi bwabyo wabukuye ku buryo uyu munsi umuntu ashaka kukwizera akubwira ati no wangu ino mu bukwe bwanjye uzadufungure champagne. Fite papa ngira ngo niwe navuga wenda nkura iyo mpano. Ni umusaza nawe akunda kujya mu bukwe gusaba cyangwa gusabwa umugeni. Yego. Ibintu byo kubyinjiramo sinavuga ngo hari ahantu nabyize hari ishuri nabyizemo ni ibintu byaje ari impano mbyisangamo nabyisanzemo kuko mbikora ubwa mbere ntabwo nabikoze ari akazi nabikoze ari umuntu ngiye gufasha abinsabye wadufashije kuko nari nsanzwe wenda mu rusengero bambona ndayobora gahunda cyangwa se ndigisha bambona gutyo barabinsaba nagiye mfite ubwoba ariko n'ubundi kubwa ari ubwa mbere mvuga ibintu ntabwo mbizi ariko nisanga n'ubundi mbikoze bitandukanye n'uko abantu babitekerezaga mpita mbona ko rero byanga bikundi yari impano ishobora kugira icyo imarira umuntu nkomerezaho gutyo ukomerezaho urabikora hanyuma ejo bundi kuri kariya ka video wagaragayemo hari hehe iriya video yafashwe nande iriya video imaze kujya hanze wowe wabyakire gute wabibonye gute hanyuma rero bura bukwe bwari ku itariki 8 zo ku kwezi turimo ngari hari Nyamata inyuma ya Paris no bukwe nagiye kuyobora yari dote na reception byose ninjye wabiyoboye n'umushuti wanjye wandangiye icyo kiraka ndagenda ndabuyobora wa uri gukamera mu cameraman wari mu bukwe sinavuga ngo izina rye niri twahahuriye twese nk'abantu bari mu kazi biraba birarangira bukwe burarangira turataha ndumva hari haciyemo nk'icyumweru n'iminsi kuko kandi ka video kaje ejo bundi nibwo nakabonye nyine abantu bari kumpamagara bambwira ati reba ibintu byagiye byabaye ibintu wakoze ibintu wakoze amabara wabyakiriye ute nyuma yo kukwereka ibyo wakoze nyimara kubibona umuntu wamamagaye tuba tumaze igihe kinini ndumva niba atari nk'imyaka ibiri tuvugana niwe akabonye arahamamagara abashuti banjye ati Noa ko twakwizeraga none ibintu dukoreye ni ibiki ko wadusebeje ndavuga se ni ibiki byagenze bite ati ubu ko wari urimo ya champagne wayifunguye ute none se ubikuye ko utari uhari ati imbuga nkoranyambaga zose uzi zibaho uriho ni wowe telefone yanjye data nari nazifunze ndamubwira ko nari ngiye gufungura data ukanyoherereze ndebe ndafungura ahita anyoherereza ngafunguye nyine ndabibona mbo narabibonye sinzi ukuntu nagiye kuri Facebook gato mpita mbonaho komanteri Instagram siniriwe njyaho n'izindi nabonye kuri Fibi gusa n'amastatus y'abantu ntabwo nigeze mbo ubundi bikiba nibwo numvise wenda nk'ikiniga cyangwa ikintu cy'isoni muri ako kanya bikiba abasaza bari baraho nyine barimo bavuga imisango bari mu misango niwe wambwiye ati mwana wacu ihangane tuza nta gikuba gicitse ni impanuka nk'izindi humura ihangane n'abandi bantu baraho mu bukwe barambwira ati humura guma muri mudu yobora ubukwe yego ya numva barankomeje ariko murumva muri ako kanya nyine nawe isoni zaza ya ndakomera ubukwe ndabuyobora burarangira ariko nyine nkimara kukabona hanze nge nahise ntabwo nabifashe nk'ibintu bicitse amagambo byo ariho ni menshi abagenda bayashyiraho buri muntu ashyiraho ibyo ashaka yego ariko nge naje kureba mbitekereza ko byanga bikunda hari icyo bishaka gukora ntazi nge nuko nabitekereje nuko wabitekereje rero nange ntabwo ndi bujye kure y'iyo mvugo yawe uti hari icyo bishaka gukora ntazi buriya iyo umuntu akoze trend mba nifuza guhura nawe kugira ngo turebe niba hari ikintu tumenye story behind tumenye ukuntu ibyo bintu byabaye tumenye ukuntu byagenze ahubwo mfite ibibazo by'amatsiko hano ngomba kukubaza
kiriya gihe watekerezaga iki nyine wari uri mutekereza iki urumva nabibonye kuri Twitter ngewe bwa mbere ibyakozwe byapostinzwe n'umuntu witwa Aisha Kiza n'umunyamakuru w'umugenzi wanje akora kuri Royal FM arabwo ati nyamara uyu musore nubwo yagize impanuka ino champagne kamucika ngewe ndabona birabintu yakoraga byari biryoheye ijisho kandi n'undi muntu wese wari kubibona aka naka video ndagafite hano akabona uburyo wakaragaga ira champagne wirebera ku ruhande rwose nta muntu numwe witayeho ikaza kugucika umuntu wese wari kurabira bintu yita gucika yari kubona ko biryoshye kugera kuri point yo kuza kuyifungura igaturitsa urufuro rwayo abantu bagakoma amashyi byari kuba biryoshye cyane ntabwo hajya habura akantu kandi nekereza ko kari akantu ni impanuka nk'izindi nkuko umuntu yagira yabavuye mu rugo yambaye neza agiye mu bukwe agaca ku muhanda imodoka igaceke bimuteye ibyondo agasubira mu rugo uri murumva urugero mbonye rwa hafi biriya ni impanuka nk'izindi ahubwo ntegeye twibwire buriya kiragiye watekerezaga icyo umukaraga champagne ese nyuma yo kugucika go hasi wahise utekereza iki noneho yego urakoze ngira ngo champagne twagiye kuyifungura musaza yarahamagaye umukobwa nyine kugira ngo yakire mugenzi we none nge mfata champagne urana ko haciyeho umwanya nyine urimo wikaraga nyine umunyikaraga hari ukuntu yikaraga n'umuntu ugahita uyizunguza n'icupa rikagira ugahita uyifata none ukayifungura none umukobwa we yatindanye ibirahuri niko gukomeza nyine meza akimara kuhagera yansatiriye yahageze nshaka ko nanjye angeraho mitanyi nyizunguza nkayifata yego we sasa hagera ira plato yari afite iriho ibirahure nagiye kugira aho ndavuga ibe byose numva ko igiye gukubitaho ku birahure kuko yari akwegereye gusa nk'uwegeze inyuma gato niko kuncika gahita imeneka nibwo nibyo navuze kare abasaza nyine bahise bambwira ati mwana humura hari uwavuze ngo ziraryoshye abandi batambwira ati hangane nta gikuba gicitse humura bazanye indi aho bazanye indi hari umusore wari uhari ni umukoordinateri wari uri mu bukwe aravuga ati yavu tongere ukadukorera amabara arayifungura amaze kuyifungura ariko nari mubujije nireka ahubwo ngewe nkosora ikosa yego maze gukora aravuga ati oya ndamureka arayifungura birangije ndamwihorera nyuma nza kumwegera ndamwihorera rero ngewe undeke biriya bintu bibaye abantu bose barambonye ninkure kugakomeza wowe ukazifungura bari bubone ko ngewe n'ubundi ntacyo n'ubundi nakoze ntabyo narinze reka ngenze gukosora ikosa ngewe nakoze kugira ngo n'abantu hariya babibone ko yenda atari iki babone ko ari impanuka yambayeho yego yaje kubyumva n'ubundi dote ndayobora irarangira champagne nkomeza nzifungura nyuma ya saa sita resebusiyo irakomeza ndayiyobora champagne nkomeza kuzifungura cyakora sinongeye kuyigaraga nazifunguraga noneho nazifunguraga nitonze birarangira nuko ndumva ari uko byagenze noneho iyo bayikuzanaga wabigenza gute nabifataga nyine nk'ibisanzwe urabona gukaraga utumaniyeri nyine uba ushaka kwereka abantu bagubye nta kantu ushobora gushyiramo mu buzima busanzwe umuntu agira akantu k'umwihariko yego ngira ngo no mu mupira yenda umuntu atanze urugero urabona Ronaldo nyine ukuntu afata umupira akawushyira nk'aha ku mutwe cyangwa ku gutwi pe kandi ntagakurya nyine ariko iriya ni impanuka yabaye ntabwo ariko byari bisanzwe kuko n'ubundi mu buzima nsanzwe mbikora niko kazi yego nubwo wenda katarasakara cyane cyangwa se nk'umuntu azamuke mu ntera ariko nibyo umuntu asanzwe akora ngewe impamvu navuze ngo reka ngushake naribajije nti niba buno bukwe bwawe burimo champagne imwe mwokagira imana mwikaba yavuye nko mu mujyi buno bukwe bwabereye nko mu cyaro ahantu kure batari bwongere kubona indi champagne uyu musore ni iki cyakurikiyeho ese biyambaje igifanta kinini cyangwa hari ubundi babigenje ubwo ngiye icyo kibazo nahise nyigira nahise nibaza nti niba buno bukwe bwawe burimo champagne imwe
ndagiye natubwire hari hateguye champagne nyinshi cyangwa bahise bajya kugura indi babashyiramo akazi iki ibyo byose urumva icyo kibazo umuntu wese yakibaza si wewe wenyine cyane ko none yari imenetse yari yabari yari ruwa musaza usaba urabona usaba hari inzoga bitwaza yego iyo kuvuga ijambo iyo intwererano ziba zifite amazina urumva yari imenetse cyari igihombo kuri bo imana za imana yari hari nuko bari bafite nyinshi zari ziharani nyinshi bahita bazana indi ariko urumva indi kibazo ibyago byari kubaho nuko nta yindi yari kubihari ariko bahise bazana iyo yindi yakayindi reka twibaze ngo iyo haza kuba hari iriya yonyine wari kuhikurute ubwo urumva nyine ntawamenya reka twe kuvuga ngo bizabe gutyo ariko urumva byanga bikunda icyo giye iyo bibaye umuntu ari yaranje cyane ko iyo hari ikintu kibaye runaka umunata afite ikindi gisubizo ushaka ukundi ubigenze ibyo byose umuntu yari gushaka ku bundi buryo wari gushaka ubundi buryo kandi ntekereza ko burya umugabo nyine yirwanaho kandi na buriya nta kutagize nakubajije ngo wahise utekereza iki imaze kumeneka kuko uranayikurikira umeze nk'umuntu ya bigaragara ko nyine nge nagiye gutanga ndashaka no kumenya uriya mukobwa ibintu yahise akubwira cyangwa bari abagabo baba bari mu misango okay ngira ngo iby'abasaza byo nabivuze bo barambwiye ati humura ihangane n'impanuka muzindi hanyuma njye mu kumanuka njya kuyikurikira nari ngiye kugira ngo icupa wenda ndifatire hafi aho itarameneka biba byarangiye nyine nahise ntoragura ibyari aho ngo bitaza abantu bataza wenda kubikandagira mbishyira ku ruhande birakomeza nyine umukobwa yahise ambwira ati sorry ihangane bibaho nyine ndabyakira nta kundi ndakomeza nyine biri urakomeza reka dushime imana ko utigeze uhasebera wenda mu buryo bwo guko nta yindi champagne yari hari burya kandi uko umugabo aguye ntabwo ariko ameneka yego kandi burya aho umugabo aguye undarenza utwatsi ntabwo upfa gucaho ngo useke gutyo actually nge nanubwo nigize nkuseka wenda ngo mvuge ngo no mu type se VIP oya ngo naribajije ibibazo nka bitatu uyu mujama biragaragara ko yakoraga ibintu byiza kandi biragaragara ko ashobora no kuba bizi bino bintu ahubwo niyampanuka nk'uko nange bijya bimbaho mu kazi kuko impanuka zihoraho nk'ubu ngubu narayemuye n'impanuka mu kazi ariko mbivuze abantu babyumva ukundi narayemuye n'impanuka ndibeshya umwaka nze si saka akisida gashobora gutuma abantu bagira ngo simba ni dokimanze cyangwa simba nakoze ubushakashatsi ku muntu nakiriye ako kantu kabamo rero utwo tuntu ni utuntu tubamo mu kazi ka buri munsi kandi iyo udahuye n'utwo tuntu ntabwo wiga ibishya ntabwo wiga ibintu bishya ni nayo mpamvu ntekereza ko abadukurikiye barakumva cyane ariko nanone ntibibe kuguseka hari abantu nzi neza ko kano ka videwo bagiye bagapostinga ari mu buryo bwo kwisekera ariko nta n'umutima mubi bafite by the way reka tureke wenda no kubacira urubanza nzi neza ko abenshi bapostinze kano ka video nta mutima mubi bari bafite ku buryo byari kwitwa ko bapostinze video basa nk'abaguseka video nayo ndimo nyireba ariko n'ubundi by'ingenzi twabivuzeho gusa kuri ino interview baraza kuyibonaho hanyuma mu buzima busanzwe kano kazi ko kuyobora ubukwe ukamazemo igihe kingana iki nkamazemo imyaka 7 uturitse champagne cyane ubundi n'ubwa mbere ira accident yari kubayeho n'ubwa mbere byari bibaye n'ubwa mbere byari bimbayeho kuri ubundi nsanzwe ari byo nkora yenda nuko tutabiteguye ngo tuze tuyizanye twari kuza kubikora yenda abantu bakabibona ko none byakongera bikabanuka ntibagira ngo ntabwo byakongera ntabwo byakongera nubwo byaba none ari ikindi kintu kidasanzwe kandi nibyo tukwifuriza ntabwo twifuriza ko bizongera hanyuma rero ibyo ari byo byose hari abantu bakubonye hano bumvise ubuzima wabayemo bumvise uko wakuze bumvise ubuzima ubayemo n'uyu munsi bakumva bakwifuza kugukoresha wenda mu bukwe bwabo bakavuga bati reka twihamagare Noel azaba ari uzaturitsa champagne yo mu bukwe bwacu umuntu yakubona gute agushaka kukugeraho
ba ngira ngo ibyo ari byo byose nta uretse contact hari nta kindi wende umuntu yavuga keretse abanzi n'uzi ngo mu rugo naha ariko kutanziye ndakereka ari nimero umuntu abahaye yego reka tuyibahe kugira ngo niba hari n'uwifuza ko wazamuyoborera ubukwe cyangwa hari n'uwifuza kugira nagatip akugenera bijya bibaho ku bantu twakiri hano kuri Yago TV show umuntu akaba yavuga ati ngiye we Noel nubwo yagize karakabazo kabaye ariko ngena ramwikundiye uburyo yikuye mu kibazo akaba yumvise n'ubusobanuro none n'ubwimbitse bw'uburyo wahikuye n'uburyo ubuko ubukwe wabuyoboye bukarinda busoza akavuga ati ngerekano we mwihereka tip watanga nimero nta kibazo byaba byiza unatanze nimero iri muri mobile money kugira ngo natwe bize kutwohera kuyishyiraho ku bantu bagukenera bose banyure kuri iyo nimero bakugereho nta kibazo ni 078 yego 7932 8884 ikaba ibaruye kuri ayo mazina Nkurunziza Noheli cyangwa se Noel niyo mazina ibaruyeho turaza no kuyishyira kuri kino kiganiro reka tuyisubire muri imwe 078 078 7 932 8884 8884 iyo niyo nimero muyifate hanyuma niba wumva hari icyo rwose wakora kuri Noel ntabwo turimo gusaba mutabyumva nabi ko Noel ntabwo yaje hano gusaba twamuzanye nk'umuntu wakoze trend ariko nanone niba wumva umutima wawe hari icyo guhatira kumuha kimwoherereze kandi nagirira umugisha kuri Yago TV show natwe nicyo tuba dushaka tuzabishimira Imana kandi nzi neza ko kino kiganiro ari ikiganiro cy'umugisha nzi neza ko hari abagiye kuguha akazi kandi baraguha akazi bitewe n'iki kiganiro bavuga bati rwose ubusobanuro waduhaye bwaratunyuze reka tuguha akazi uzi uduturikirize champagne imyaka 7 naga ari imyaka mikeya muri kano kazi kandi ntekereza ko nta mugabo udakosa kandi hakosa ukora ako kantu mukumve neza hakosa ukora yego iyo udakora ntabwo Ntabwo ukose. Reka ngushimire cyane tuganiye ku musozo message yawe ndetse n'ubutumwa watambutsa kwa dukurikiye ubundi tusoze. Ya, murakoze. Ngira ngo nabanza mbere yo kugira icyo wenda ngenera abantu badukurikiye. Nabanza kubashimira Yago TV mwakoze. Yego. Kubwira iki kiganiro cyiza tugiranye ngira ngo yende wari ufite impungenge cyangwa se wari ufite ukunda byumva nuko yabibonye. Yenda hari ubusobanuro abonye buhambaye cyane kwa mugani ngira ngo ni nuko nari namba yari bari yego oya bahise babibona ko ari wowe ngira ngo bari bahise babibona kabisa rero mwakoze cyane kuduha uno mwanya turabashimiye cyane icyo nabwira abantu buriya ikosa ikibazo si ikosa ikibazo ni ugusubiramo ikosa nyuma y'ikosa haba ubundi hakorwa iki rero nyuma y'ikosa umuntu ari kosora kandi ibintu bikagenda neza nta muntu utakosa nta n'utagira impanuka iriya yari impanuka yabaye kandi yenda mbonereho no kubwira reka mbita abakiriya banjye n'abazaba abakiriya banjye biriya bitazongera ya rero nimero twazitanze washaka ko tumufasha kuyobora ubukwe nimero barazibona icyo nabwira abantu nuko hari ushatse ko dufatanya njye icyo nkunda nkorera ku gihe kandi ubukwe bukagenda neza bukaryoha mbese ndumva ari icyo ngicyo ibindi nashishikariza abantu nyine kugira ngo mbagane n'itangazamakuru yanyu Yago TV show yego ya bari baryegere buriya abantu benshi bazi ku itangazamakuru nyine rirasebya rigira gute ariko buryo itangazamakuru rifite ibintu byinshi rishobora kugeza ku muntu rero babagane babakurikirane ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye buriya zirahari abantu bagende babakurikira nanjye ntabwo narimbaza ariko ndabamenye yego ndabamenye kandi biranshimishije kumenyana namwe okay reka tugushimire cyane kandi dushimire umuntu wese wabanye natwe muri kino kiganiro kuva dutangiye kugeza dusoje shimire Century Park Nyarutarama niho turi shimire Nkurunziza Noel witabiriye ubutumire bwacu Imana iguhe umugisha wakoze cyane murakoze